Yesu ashimwe abakurikiye kwizera Yesu TV tugiye none kwinjira mu ijambo ry'Imana. Tugiye kureba ijambo riboneka mu Efeso ibice bibiri umurongo wa 14 imirongo igeze ku kwezi cumi na gatandatu n'imirongo mikeya. Tugiye gusoma iri jambo ariko tubanze dusenga Imana. Mwami Yesu, tugushimiye umwanya uduhaye wo kumva ijambo ryawe. Tuguhaye ikaze hano kuri Kwizera Yesu TV, tuguhaye ikaze mu mitima yacu, twebwe tuvuga ijambo ryawe n'abateze amatwi ijambo ryawe, twese tuguhaye ikaze Mwami Yesu, tugushyize hejuru, uri Umwami wacu n'Imana yacu, turakubashye cyane. Ngwino tuyobore mu ijambo ryawe, ngwino kandi buri wese abashe kumva icyo ushaka kuvuga, kandi tubashije gushyira mu bikorwa mu izina rya Yesu. Amen. Abafilipi Abefeso ibice bibiri umurongo wa 14 dusome mu izina rya Yesu. Abefeso ibice bibiri umurongo wa 14, uwo ni we mahoro yacu, kuko yahinduye twebwe ababiri kuba umwe, akuyeho ubwanzi ari rwo rusika rwari hagati yacu rutugabanya, amaze gukuzaho amategeko n'iby'imihango umubiri we, kugira ngo ba babiri abarememo umuntu umwe mushya muri we, ngo azane amahoro atyo, kandi ngo bombi abagire umubiri umwe, abongishe n'Imana umusaraba awicishije bwa bwanzi. Tugiye gusoma amagambo, tugiye gusobanukirwa mbese aya magambo ko Yesu yandikishije anyuze muri Pawulo. Ni amagambo umutwe wayo uvuga ngo abanyamahanga n'Abayuda ni bamwe muri Kristo, abatari Abayuda bitwaga abanyamahanga, ariko Yesu amaze gupfira abantu bose, amaze gupfa ameze kugira ngo urupfu rwe ruzane abantu bose bamwizeye, baze mu itorero rya Kristo cyangwa se bakizwe baba umwe. Iby'ubunyamahanga n'iby'ubuyuda, ibyo ngibyo byose nta gaciro biba bigifite, ahubwo agaciro gafitwe gusa ni uko turi umwe muri Kristo Yesu. Uyu munsi tugiye kureba ijambo ry'uyu munsi, tugiye kureba icyo ridufasha mu kubaho kwacu, mu mibanire yacu n'abandi dusengana, ariko nanone n'abadasenga dukwiye nabo kubana nabo neza, dukwiye kubana n'abantu bose neza. Ariko ahangaha ahanini bishingiye ku bemera umusaraba wa Kristo, bari abanyamahanga, bari n'Abayuda. Abo ngabo Imana iri kuvuga yuko mu by'ukuri iryo tandukaniro ryabagaho mbere nta rikiriho, nta n'ishingiro. Dukwiye kuba umwe muri Kristo Yesu, dukwiye gukundana, dukwiye kuba abantu duhuje umutima nko ku munsi wa Pandekote, ngo bose bari hamwe mu mwanya umwe, bose bahuje umutima, nibwo umwuka wari yamanutse. Iyo haje ubumwe, iyo haje urukundo, haboneka imigisha, haboneka ibisubizo, kandi haboneka ubwiza bw'Imana. Aya magambo ni amagambo meza cyane. Paul arimo kuvuga ngo uwo ni we mahoro yacu. Amahoro y'abantu bashobora kuhaterwa ibyo bibwira ko bibahesha amahoro, bishobora kuba ibintu bitandukanye. Ushobora kuba ufite amafaranga ukibwira ko aguhesha amahoro, ushobora kuba ufite icyubahiro ukibwira ko kiguhesha amahoro, ushobora kuba ufite mbese ufite ikintu wubatseho kindi, ariko mu by'ukuri amahoro nyakuri ni Yesu. Nibyo nyine Paul yavuze hano ati uwo ni we mahoro yacu, yavugaga Yesu, uwo ni we mahoro yacu. Ubwo abandi bafite ibyo bita amahoro yabo, twebwe abakijijwe Yesu niwe mahoro yacu. Nibyo Paul yavuze ahangaha ngo kuko yaduhinduye twebwe ababiri kuba umwe. Urumva amahoro yacu ashingiye n'ukuntu twahinduwe tukaba umwe, ukuntu Imana yadushoje tukaba umwe, kandi twari babiri. Abanyamahanga n'Abayuda bari abantu babiri batandukanye badafite ikibahuza mu by'ukuri, ariko Yesu amaze kubambwa
abamwemeye bose yabagize umwe, nta kwitwa umunyamahanga, nta kwitwa umuyuda, twese turi abakristo, turi abana b'imana, turakijijwe. Ibyo rero bituma biduhesha amahoro. Iyo ugize ubumwe n'undi muntu, iyo ahari urwango haje urukundo, iyo uhinduye uko witwaraga ku muntu, byari bibi bikaba byiza, mukaba inshuti, aho kwangana mukaba inshuti, aho kugambanira ntabwo mukungurana inama, aho gusebanya ahubwo mukavuga rumwe, aho ku mbese iyo uhinduye ukaba umuntu mwiza, ugakunda uwo wangaga, ukiyegereza uwo wigizaga ejo, mbese ukavanaho ubwanzi, icyo gihe wumva ufite amahoro. Ngo niwe mahoro yacu. Impamvu ari amahoro yabo cyangwa se yacu ni iyihe? Ni uko twabaye umwe. Ngo ababiri babaye umwe, kandi ibyo byabayeho nyine ngo akuyeho ubwanzi. Urumva, iyo dukijijwe Yesu akuraho ubwanzi. Burya ubwanzi buva ku mwanzi, ariko Yesu iyo yinjiye mu muntu avanaho ubwanzi, amuvanamo ubwanzi, amuvanamo inzangano, amuvanamo ibintu by'ubugome. Umuntu ukijijwe Yesu amuvanamo ikintu cyose gishamikiye ku bwanzi, amuvanaho ibintu bibi. Umutima we, uwo mutima mbese uwo mutima utarangwamo urwango cyangwa se ubwanzi. Ubwanzi rero ni rwo rwari rusika rwari hagati nyine y'abanyamahanga n'abayahudi, ngo rukabagabanya. Yesu yabigenje ate? Ngo amaze gukuzaho amategeko y'iby'imihango umubiri we, kugira ngo babiri abaremamo umuntu umwe mushya muri we, ngo azane amahoro atyo. Yazanye amahoro atyo gute? Babiri yabaremyemo umuntu umwe mushya muri we, bityo abazanye amahoro nyine gutyo. Ngo kandi ngo bombi abagire umubiri umwe, abungishe n'Imana umusaraba. Umusaraba burya utwunga n'Imana. Yesu ari ku musaraba ngo Imana Data yarimo kwiyunga ku bantu, cyangwa se yarimo gukora reconciliation, yari kwiyunga n'abantu, iri muri Kristo Yesu ku musaraba. Ubwo Yesu ari ku musaraba, Data wa twese yari muri Yesu ari kwiyunga n'abantu. Bityo rero umusaraba wa Yesu ujya ubasha kuvanaho ubwanzi. Abantu bahuriye ku musaraba wa Yesu ntabwo baba bafite ubwanzi. Iyo ugeze ku musaraba wa Yesu, uwo wangaga wumva umukunze. Iyo ugeze ku musaraba wa Yesu, ugira umutima urangwa n'urukundo. Bene Data, iyo twumva abantu baryana mu matorero, iyo twumva abantu baryana barakijijwe, biratubabaza cyane, kuko ntabwo ari imbuto z'umuntu ageze ku musaraba. Kuko umusaraba ngo ubwanzi, umusaraba wica ubwanzi, umusaraba uvanaho ubwanzi, umusaraba uvanaho inzangano, umusaraba ugira babiri umwe, umusaraba ntabwo utanya abantu, urabegeranya. Nta kuntu abantu basengera hamwe bashobora kuryana bate bahuriye ku musaraba. Ni gute umukozi w'Imana yasabye umukozi w'Imana mugenzi we bahuriye ku musaraba? Ni gute abakozi b'Imana bashobora kwangana bahuriye ku musaraba? Ikibazo kirahari. Niba hari umuntu yumva afite urwango ku wundi muntu, uretse na mugenzi wawe ukijijwe, n'udakijijwe ntukwiye kumwanga. Dukwiye kurangwa n'urukundo, dukwiye gukunda abantu, dukwiye gukundana, dukwiye kuvanaho ubwanzi hagati yacu n'abandi. Dukwiye kumenya ko umusaraba wa Yesu ugira abantu umwe, ntabwo bagira babiri. Umusaraba wa Yesu wunga abantu, umusaraba wa Yesu ntabwo utanya, ahubwo wunga abantu. Ugeze ku musaraba wa Yesu, ibintu bihinduka bishya. Abo witaga abanzi bahinduka inshuti, abantu bose bumva bakunze. Nta mupaka ukiri hagati yawe n'abandi ngo wumve wakwigizayo abandi, wumve wanira n'abandi, wumve wavuga n'abandi, wumve warwanya abandi, wumve wabangamira abandi. Ku musaraba si uko bimeze. Umusaraba ngo utugira umwe, ababiri bagira umwe. Urumva, abanyamahanga n'abayahudi babaye umwe kubw'umusaraba. Hano Imana ikavuga ngo abungishije, Pawulo akavuga ngo kandi ngo bombi abagire umubiri umwe, abungishe n'Imana umusaraba, awicishe bwa bwanzi.
y'umusaraba uje wica ubwanzi, y'umusaraba uje wica ibintu byose bituma umuntu abangamira undi, y'umusaraba uje uvanaho amafuti, y'umusaraba uje uvanaho ubwanzi, y'umusaraba uje uvanaho amacakubiri, y'umusaraba uje ahubwo uwunga abantu, utuma abantu babiri baba umwe. Umusaraba yuje abasengera hamwe mu itorero rimwe barakundana. Umusaraba yuje abakijijwe n'abadakijijwe, abakijijwe bakunda abadakijijwe, kuko twebwe abakijijwe dukwiye gukunda abantu bose. Ariko cyane cyane duhereye no mu nzu y'Imana, noneho ni gute mu rusengero rimwe abantu bashobora kwangana? Ni gute mu itorero rimwe abantu bashobora kwangana? Ni gute abantu basengana bashobora kwangana? Ni gute abantu abanyamasengesho bashobora kwangana? Ni gute abantu bari muri korali bashobora kuryana bakangana? Ni gute abapastori bashobora kwangana? Ni gute abakozi b'Imana bashobora kwangana? Ni gute abayobozi b'amatorero bashobora kwanga abandi bayobozi b'amatorero? Ni gute umuntu ashobora kujya kuri YouTube ari umukozi w'Imana akagaragaza ko yanga undi mukozi w'Imana? Ni gute ubwanzi bukiboneka mu bakozi b'Imana? Ni gute ubwanzi bukiboneka mu bantu bakijijwe? Ni gute umusaraba ahantu wageze haboneka ubwanzi? Ntabwo bishoboka ahantu umusaraba uri ngo wica ubwanzi. Niko tubisomye hano ngo awicishije ngo abungishe n'Imana umusaraba awicishije bwa bwanzi. Uyu musaraba uje wica ubwanzi. Niba hari ubwanzi mwene data wiyumvamo, hamagara Yesu. Umusaraba we ukora akazi muri wowe. Amaraso ya Yesu agutunganye kugira ngo muri wowe havemo ubwanzi, hinjire mu rukundo. Ukunde mwene so kandi ukunde n'abandi bose, nubwo baba badakijijwe nabo ugomba kubakunda. Dukwiye kurangwa n'urukundo, dukwiye gukunda bene data, dukwiye gukunda n'abadakijijwe, dukwiye kuba abantu babona mu rukundo. Ntabwo dukwiye kuba abantu babonekwaho n'ubwanzi. Ubwanzi ni ukwerekana ko hakiri amacakubiri, hakiri inzangano, hakiri kurwanyana, hakiri ibintu bibi. Umuntu ageze ku musaraba hari impinduka igomba kuba byanze bikunze. Mureke umusaraba wa Yesu wica ubwanzi muri twe. Mureke umusaraba wa Yesu wica ubwanzi mu itorero abakibufite. Mureke umusaraba wa Yesu wica ubwanzi mu bantu bakijijwe bakigenda n'ubwanzi. Mureke umusaraba wa Yesu wica amacakubiri mu matorero yacu. Mureke umusaraba wa Yesu wica ibintu byose Satani yubatse mu matorero yacu. Itorero ry'Imana rikwiye kurangwa n'urukundo. Abantu basengana bakwiye gukundana, ndetse n'abadasenga dukwiye kubakunda. Dukwiye kuba umunyu w'isi, dukwiye kuba urumuri rw'isi, dukwiye kugaragaza urukundo ku bantu bose. Ariko cyane cyane abo dusengana bikaboneka rwose ko rwose kuko twabaye umwe nk'umusaraba, ngo ababiri babagize umwe. Urumva abantu basengana ntibakwiye kuboneka ari abantu babiri, bakwiye kuboneka ari umuntu umwe, kuko umusaraba wabagize umwe, ngo ababiri wabagize umwe. Kandi umusaraba uje ngo wica ubwanzi, ngo abungishe n'Imana umusaraba awicishije bwa bwanzi. Ubwanzi bukwiye gucika mu itorero, ubwanzi bukwiye gucika mu mutima wawe mwene data, ubwanzi bukwiye gucika mu gihugu, ubwanzi bukwiye gucika mu bantu bose, ubwanzi bukwiye gusimburwa n'urukundo. Urukundo rukwiye kuganza, abantu bagakundana, umuntu akareba undi neza, umuntu agakunda undi. Bene data, turabona urukundo. Ahubwo uzi kubona umuntu, kureba umuntu ukabona agukunda kandi atakuryarya, nta kintu cyiza aho kugira ngo ubone abantu bagukunda nawe kandi ubakunda, bihesha amahoro. Ijambo ry'Imana ryatumye rivuga ngo uwo ni we mahoro yacu. Ni Yesu rero, mureke Yesu aba amahoro yacu. Kandi ibyo bizashoboka ari uko umusaraba wa Yesu twemeye ko wica ubwanzi muri twe, ahubwo muri twe guhakimamwo urukundo. Mwami Yesu, tugushimira ijambo ryawe, duha urukundo. Umusaraba wawe tusomye yuko wica ubwanzi, kandi tubonye yuko iyo ubwanzi bwapfuye hakaza urukundo, tuba dufite amahoro ku bwawe, kuko ni we mahoro yacu. Ndasabye kugira ngo umuntu wese wumvira ijambo Umwami Yesu muri aka kajya yimike urukundo muri we, kugira ngo abone kubona amahoro ava kuri wowe, mu izina rya Yesu. Amen. Imana ibahe imigisha bene data, mu izina rya Yesu. Amen.